Ibihe byiza, nshuti bakunzi mudahwema gukurikira ibiganiro byacu. Nizere ko rwose mwagize umunsi mwiza cyane. Nizere ko abakunzi ba Rayon Sport muri gushimira umukozi witwa ko ari uwa Rayon, umukunzi wa Rayon, umuyobozi ndetse n'abandi bafatikanyije kuyobora ikipe ya Rayon Sport. Ndagira ngo mube mwafata umunota umwe wonyine wo kugira ngo mushimire ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport, kuko noneho umwataka imanuye ni umwataka udasanzwe, ni umwataka ukomeye muri Afurika, ni umwataka wakinnye imikino nyafurika, ni umwataka uhamagarwa mu ikipe y'igihugu ye, ni umwataka kabisa ufite profile iri ku rwego rwo hejuru. Ndagira ngo tubane twumve iby'uyu mwataka kugira ngo uze kubasha kumva byinshi. Ndagira ngo ukande subscribe hano kuri Kigali Sport kugira ngo izindi transfer nk'izi nizijya ziza ntuzajye uzitangwa no kuzibona kabisa. Nizere ko rwose subscribe yawe wamaze kuba wayiterekaho 5 kuri 5. Yes, reka twinjire kuri uyu musore udasanzwe biri kuvuga ko rwose nta gihindutse agomba kuba yasinyira Rayon Sport, dore ko uyu musore rwose yagaragaye no mu Nzove ari kuba yareba imyitozo yari iri gukorwa n'abakiri bato ba ekipe ya Rayon Sport. Njyewe ngiye kuba nakubwira iby'uyu mukinnyi, yaje gute, ese akomoka mu kihe gihugu? Nibyo tugiye kuba twarebera hamwe muri aka kanya. Amazina ye bamwita Ismail Kamara. Uyu Ismail Kamara, ndagira ngo uri kwibaza ahantu akomotse mu gihugu cy'umupira hano muri Afurika. Uyu Ismail Kamara avuye mu gihugu cya Mali rwose, ni Umunyamari. Uyu Ismail Kamara apima metero 1 na santimetero 80, ibiro 79, imyaka 27 y'amavuko. Uyu Ismail Kamara aje mu ikipe ya Rayon Sport, dore ko ikipe ya Rayon Sport hasije iminsi 2 ariwe itegereje, ariwe rutahizamu itegereje, dore ko bari bamuhaye na tike izamuvana hariya muri Mali. Uyu Ismail Kamara akina nka nimero 10 ku ruhande rwa Faringanye rwose. Uyu Ismail Kamara byari biteganyijwe ko ari buze kuba yasinya none, ariko umuyobozi wa Rayon Sport wari kumusinyisha ntabwo uyu munsi yabonetse. Byatumye uyu mukinnyi rwose hari abakunzi ba Rayon Sport bafatikanyije kuyobora ikipe ya Rayon Sport bamujyana muri hoteli rwose, bamurarira kugira ngo atagira ikipe imupapura ikipe ya Rayon Sport. Ismail Kamara nta gihindutse kuri uyu mugoroba agomba kuba yasinye, kuko bamuporopoje amafaranga yose bamuporopoje yamaze kuba yayemera, miliyoni 20, akazajya ahembwa miliyoni n'ibihumbi 300 by'amanyarwanda ku mezi agera kuri 12. Ubwo n'umwaka wose ari gukinira ekipe ya Rayon Sport. Azayifasha iki mu mikino nyafurika? Gera hasi urebe muri comments, wandikemo igitekerezo cyawe 5 kuri 5, tubwire ko ukunda ubuyobozi bwa Rayon Sport, utubwire n'uburyo ki ikipe ya Rayon Sport n'abakinnyi wumva yagura hano mu Rwanda, utubwire ati n'abakinnyi ikipe ya Rayon Sport ikwiye kugura, imyanya yoroshyeho mu ikipe ya Rayon Sport rwose. Ibyo byose ubitereke muri comments 5 kuri 5, kandi nizere ko rwose turi buze kuba twabana isaha ku yindi, umunota ku wundi, rwose tugenda turebera hamwe transfer ndetse n'ayandi makuru ari kuvugwa mu ikipe ya Rayon Sport ndetse n'ikipe y'igihugu. Tutibagiwe n'igikombe cy'isi rwose, turahababereye, duhari ku bwanyu. Nizere ko rwose ibintu ari munange, nizere ko rwose mwagira umunsi mwiza. Ciao ciao.